babareyo uramuramutse neza umuba irize niwe twambaranye impeta umunsi wa gatatu Robert nyarasezera ku munsi wa gatatu Robert Tinyo arasezera twa gutumiriye polisi nanjye ugeze kuri maje gute urese kwanza urya umuntu wanga urara umurota ejo bundi muri Tanzania bateye indirimbo yanjye ndi mu mahanga bateye indirimbo ko banyanga ndi mu mahanga bayiterera inyamirambo nari gukina nabo nanjye rero wibere mu mahanga ye baba we bagushinyagurira se ko Simba yari imaze kukugaragaza gake buriya biragoye kuba watsindira ikipe nka hariya ari ibyishimo byabo ugerageza koroshya kugira ngo abanyagihugu bishime n'abafana ariko wazamu yankoreye amakosa ikubitira abantu mu rugo imbere y'abafana buzuye stade ni ikibazo gikomeye niba arabakoze kubatsindira umunsi mukuru bari koroshya basi bakanganya kuko nabonye nimugoroba utubari twarahombye kuri uriya munsi bahita bambaye jezi nziza cyane pe jezi imeze neza ayibona igice cy'imbere ariko inyuma niho inameze neza cyane nka regisi w'umwegeri uri kuyikoraho arayumva umubiri wayo ni jake iteye ubwoba iyi ngiyi ni izi ngizi zivuga ko bazisezaga bavuga ko ari zose zishize baratumije ngo nibwo zikihagera ariko nabyumva nyabareyo sinzi niba ari byo inkuru z'abareyo zipfa kuba ari za pe ni za pe kandi ni orojinari ubwo ibyo nabyo tuzaba tubijyamo ubugana bw'izo ngezi tuzabujyamo igitege mu muserereza kije aka kanya mu ndege tumwe ubwo yanyuze mu bwato niba byaragenze gute niba abahuti baraziyobeje abahuti muri yemeni bamwe barwana basigaye barafatiye imyanzuro Rujugiro yahageze rero n'umufana arazwi cyane wakadasohoka no muri sitade zo hanze wa mugani mu mahanga bagaragaramo bamwita mwamba ubu narahinduye witwa mwamba Rujugiro mwamba wa marira wa marira mutoto wa reliyo ariko Rujugiro mwamba wa marira mutoto wa reliyo Rujugiro umwe mu bafana ubona bafite na base na disipurine afite na pisi hari igikondo njya mpanyura bura muri siporo hariya afite akabari n'amacumbi kameze neza cyane afite na sabuna ahubwo ni sabuna ni kirusi genzi akabari n'amacumbi na saro ni saro de coiffure ubu rero natanga ubuhamya akavuga uburyo ahereye ku ikarito arabizi neza ko tunaziranye bagahita batangira gusakoza ngo nanjye ngo barampaye urabyiruka reka ni petit frere rigara frere twariganye mu rugongo amubaza namwigaga imbere ariko ngo ntacyari kirimo mu ishuri vugisha reka byari gake rwose ariko nawe eba yaranyubahaga ninjiraga guhera mu wa mbere bakoma amashyi abantu babizi abana muri rekereyasiyo baza kunde babaga mu ishuri abana cyane ahubwo hari yigaga mu ishuri rimwe umwarimu wanyu niwe muntu ujya gutsetsa yigaga mu ishuri rimwe na fiacre na rwatubyaye na muhire keve gihadi nza y'u rwanda batubye ngo barushaga indimi umuntu wari uzi ubwenge cyane ni papi Sibomana yabaga n'uwa mbere iwanyu ahubwo Sibomana yazaga muri batatu ba mbere ubwo rero ntumbaze ko nahavuye atarabona diporome waje kuyibona yende nabigaga imbere yende mubi cyane ariko nawe uranze yajya agiye ko tutamubonye kuri graduation yanyu yaburiye irengero ariko sinahize wiga mu wa gatatu oya mwari muri tronc commun de Bwito wari uri mu wa gatandatu ndi mu wa kane nibyo ndimo ndangiza mu rugunga cyane Rujugiro bimeze bite rero ibintu ni sawa polisi efuse urayiteguye polisi efuse wayitegura gute kuko iriya ni ikipe yo kwitegura imyaka imaze n'ibikombe ifite ntabwo nko nkwiye kugira puresha yo guhura nayo ngo nyitegure ariko yatwaye igikombe cy'amahoro yaragitwaye buriya ni na byiza cyane kuko iri mu babungabunga umutekano w'igihugu kuba yaragitwaye ni byiza cyane urumva ariko kuvuga ngo polisi rwose ije gushimashima ku rukweto rw'ikipe ya APR ni nko kumva Burundi bwateye Amerika Uburundi bwateye Amerika ariko ubwo muherukana mu gikombe cy'intwari waragaraguritse
yari no kwisha buriya karenzi ngwaje uva ngo banyibye kuri yise sinzi uburyo abantu babifata habaho gutsinda gutsindwa no kunganya nta ekipe idatsindwa bibaho ko ekipe itsindwa ariko se gutsinzwe mu buhe buryo sibyo ngiye w'ikipe yanjye ubu tuvugana yiyubatse ku rugero rwa kangaye ku ijana nubwo umutoza atarangumveka ngiye w'ijana ku ijana kubona abakinnyi ngiyewe naguze ntarakwemeza mu kibuga ntabwo aranyemeza ijana ku ijana Perkonovic ntabwo aranyemeza ijana ku ijana ariko nizera ko azanyemeza uracyafite icyizere icyizere kirahari ku munsi w'ejo rero abantu bajya bareba filime za Yesu hari ahantu umugabo bita Samusoni yateruye umufilisitiya amushyira hejuru azungurutsa gatandatu akubita hasi arashwanyagurika kuvuga ko bazanye ba Elija ni abasore umupira si ubusore ni tekiniki urumva nzaterura ejo nkubite hasi dore ko nta n'umufana bagira ngo ndahangana nawe keretse iyo barekuye hano kwa Kabuga abapolisi babakuye mu muhanda nibyo abafana abapolisi bose nabo kwa Kabuga abenshi none se ntujya ubona Nyamirambo ndabivuga n'ubizi ntujya ubona zanuza za tata ziri kwinjira zuzuye abapolisi bavuye mu kazi ariko se uribagije nk'umuntu watangiye gufana PRFC kera nta tata zagiye gasaza zizana abakunzi ba PRFC bikana ariko byararangiye muri se si babaga ari abafana ni abafana abafana bari bavuye mu kazi ariko twebwe tuza twambaye jezi y'ikipe polisi hari jezi bagira z'abafana usibye gufata igitenge cy'umweru n'icyenda gusa ubururu bwijimye bakagenda bashonashona bagahuza wari wabona muri uru Rwanda hari iduka kuva wamenya ubwenge ricuruza umwenda wa polisi ariko ubwo byo bitabazwa vandame ubundi umuntu wagutumiye agomba no gutumira vandame numvishe avuga ejo sinzi radiyo namwumvisheho ngo ni perezida w'abafana ku isi yose bande se bahe abahe urabona abantu barindwi nabo bakwiye kwa Kabuga ngo ni perezida w'abafana ni umuvugizi w'ikipe ariko kuvuga ngo ni perezida w'abafana simbyumva ko nta bafana uzasaba ako umuvugizi bw'ikipe kuko abafana bo ntabwo n'uzi yayobora abandi ndetse n'uwayivugira ku giti cye wagenda ukavuga ngo Sigali ntifite perezida w'abafana kuva wamenya ubwenge wigeze wumva perezida w'abafana ba Sigali yayobora ndetse njye ntabwo mpangana n'ikipe zidafite abafana ahubwo se ibyo by'abafana uri kuvuga ni sadura yuzuza ko izo mpungenge zihari ubu se kamubaze biri kuvugwa ko mbere yo kugisubiza urabigendaniraho biri kuvugwa ko habaye imbaraga zo kugira ngo ari ubu ni amakuru asanzwe ntabwo ari njye mpamya imbaraga zo kugira ngo Mukura Day yigizweyo abakunzi ba Rayon ngo nibo benshi kugira ngo pere ize kuzura ibyo nabyo bize kubigenda no batubwira ubushize dukina hano wo kugira Nyahuye na Kigali pere ku munsi w'ejo yego adategi umunzani kuko bavuga ko abafana bashobora kubose kumanuka iwuye none se kavuba zirika yego ubwo duheruka kuzuza stade Nyamirambo wari uhari ni wari uhari natwaye igikombe nari mpari wari uhari yego wabonye abafana bari barimo batuzuye stade hari n'abari baje kwirebera ibirori abari baje ko ni abakunzi b'ikipe yego none nitwe kipe ifite abafana bafite idarapo rishobora kuva hano kwa Rando rikahuranya rikagera Kimironko ku isoko rigafana se rigafana none se ntabwo ujye ubona za Dortmund twebwe ubu niko dufana dukinaka umugabo bita Faransa yaragiye akoresha idarapo naritwaye muri Tanzania mwararibonaga muri Sekafa buriya twararizingaga kuko ni rirerire cyane twararizingaga ryakwiragira stade camazi yazamu ku buryo n'abafana noneho kuri finali bageze avuga ati mutubabarire iri darapo ni muri zinge turashaka kureba kabumbu turarizinga ariko ni idarapo ryaturukaga hakurya ku cyubahiro rikamukanya muri Tanzania nabonye warasuye ibiro bikuru by'umunyamakuru ukomeye wa Zamu gitwa
bamwita Baraka Mpenja. Baraka Mpenja azaba yakira kuri gate cyane muri protocol iteye ubwoba. Uriya iyo ukomeye ubukomeye njyewe yaransabye Baraka Mpenja naomba kongera nawe kesho mucyana. Ndashaka kuvugana nawe ejo ariko wambaye imyenda ufanana. Ariko atanze muri Tanzania ntago biba byoroshye kwambara umwenda wa gisirikare. Ntago byemewe. Barangurukanye 90 irashira. Nayambaraga kuri stade. Polisi yaje kuri hotel ati tubabarire. Ntago ibintu byemewe. Uzane tuyibike tuzayigugiye kujya nababwira ati siwezi kukupatia nguo zangu ndazigumana. Nanjye nzajya nzambara mvuye kuri hotel ngiye ku kibuga. Uko narayambaraga abantu bakiruka. Nakubitaga sauti yataye barambwira ati wowe ntubaho cyane. Rero twebwe rw'abafanire mwiteguye guti derby hari unabijyanirane wari wagiye Tanzania uherekeje ikipe ya PFC nibuka neza niwe kuri Simba. Wari uriyo ntabwo Simba ntago nagiyeyo. Unabijyanitegura kuri kujya kuri Azam. Kuri Azam. Yego. Niteguye gute uyu mukino mwiteguye gute uraza kuba ni imyiteguro myiza y'abafana bari buze guhaguruka no berekeza mu gihugu cya Tanzania guherekeza Azam. Twebwe ni ukuvuga ngo twebwe iyo ubanza kugira ngo ugire icyo ugerero uhera mu rugo ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo stade yose Kigali Pere iraba yambaye umukara n'umweru. Urebye abantu bari kuzura stade yose. Polisi geretse ntibari abazaba bashinzwe umutekano barimo. Mbese ninde uzaza kwifana? Nakubwiye ngo nta mufana bagira, keretse nibagira gutyo. Ubwo hakaba harimo bamwe bavuze ati muvuye Kacyiru reka tubafate muri ijana tubashyira ahantu. Ariko ubwo bazaba bateye n'akazi kwanza. Ku munsi w'ejo murabona iby'amaso atabonye ku kintu bita umufana. Fan club ziri maso zarakangutse. Ubu tuvugana zimaze kuba bisi ngira ngo eshatu zuzuye zizajya Tanzania Rujigiro. Hari ntabwo twemeye ibihuha. Niba uri kutubereka groupe ndahamagara ndakwereka groupe umuvugizi w'abafana ku rwego rw'igihugu. Nanjye ndakwereka groupe y'abamaze kwiyandika bashyize amafaranga. Ntabwo ibintu byose rego bishyira hanze. Rujigiro mwebwe muzabibona. Muzabibona kwasitere eshatu zirahari. Abafana ari abasaza bita bahaji bari baragiye baraje. Abo bita ba rukaka bari kumena ifaranga hariya. Yari ari Tanzania muri uwo bita Francois yavuze ati jyewe ndatwara abafana veni banjye ku giti cyane. Francois yamaze gushyira abafana Francois umugabo bita Francois uba mu nkoramutima. Wewe ufite pajero se? Umusanze? Oya. Uraho umusanze ntago twa Faranzwe. Nundi mugabo uba hano za gikondo ukunda gusoma kaji hano inyuma kwa Rujugiro. Ariko yavuze ati jyewe ndategera abafana veni miliyoni ebyiri hariya zashyize ku bisasa. N'ejo bundi turi Sekafa. Ebana n'umugabo wadufashije cyane. Yakanze akanyenyeri. Akanyenyeri aragakanze ati ntimugire ikibazo. Mukenera icyo kurya icyo kunywa? Je mumpamagara akajya yohereza amadolari. Rujigiro. None se byagenze bite ikipe yatsinzwe ite? Nk'umuntu wari uriyo kuri finali se? Erega nta kipe idatsindwa kuri penaliti. Niba ekipe ikinye penaliti icumi ahubwo ngira nubwo numvaga ko bano bahungu banjye rwose bari buzigezemo kuko ntabwo nigeze mbabona kenshi cyane ku mapenalti. Bikwereka ko ekipe yacu ifite abakinnyi bakiri bato bari macuwa bafite mu mutwe cyane. None se Rujugi ikijyanye na bariya bakinnyi mwaguze abantu bose baba bategereje kuri bari kuri televiziyo bategereje rayi na apu bakijya kubona bakabona babonyemo banzotanga. Nanjye nabibonaga gutyo nkatungurwa neza ko nari muri staff ngo nabimenya mbere. Nabibonaga gutyo nyine nkatungurwa. Genda umukunzi ndi umufana uzajya ufana ibije byose ngewe ngenda kunda nkanafana nkifana. Rero analize rawe
ntabwo nzinjira muri muri technique ariko ntabwo uri roboreje roboreje ntabwo uri robo rujugiro sindi robo ugira amaranga mutima nge maranga mutima yanjye kiritsi ikipe cy'umuranya n'iby'umutoza akora nyine ahubwo nakara kantu ibyo birahagije narinze ko rujugiro umutoza nakosa akavuga rujugiro azabivuga nge nakosa nzabivuga ni dutsindwa kandi ari udutsindishije twebwe ubu dutsinzwe ntabwo twava ngo n'abakinnyi batsinzwe ntabyo yavuguye keretse ikipe ibaye yigeze gukora na interview ku Nyarwanda ibintu bimbwiye n'amate Rujugiro barabwitiranye Rujugiro nicyo wabwira abafana ba PL FC icyo nabibwira abafana ba PL ni muze ejo kuko mbere uko mujya Tanzania ushobora kuzinya bya hano ushobora kuzakuhamagara na Jangwa nitubaza uko byifashe ibya Tanzania byo biri ku murongo kurusha ibindi byose ibya Tanzania biri ku murongo nk'uko umusore yitegura umugeni cyangwa umukobwa yitegura umugabo niko rero bamushaka kuzajyana abantu benshi ejo kuri immigration nasanze afana benshi ba PLFC bari gushaka ibyangombwa ari benshi bari buzuye nawe na songa mbere nawe n'abandi batipe nka barenga nk'icumi baje bambaye na jezi noneho nicyo kintu gikuranga yanabibwiye ariko ubu tuvugana ugeze Kimihurura kuri office abantu bari kubyigana n'umuntu nzanye arambwira ati mbabarira umbwire iyi myenda iracyariyo angejeje hano itajya gushaka imyenda bitandukanye na mbere wajyaga kubona ukabona umufana wa PL aje yambaye Man U Arsenal ubu mugiye kubona ko ibintu byahindutse ibintu byarahindutse okay. Ku munsi w'ejo mugiye kubona umufana iwacu hariya ku iduka barimo barazigura cyane zirahari kandi ni orojinari rwose wambara niyo uciye ahantu niyo wajya muri resitora umuntu ati wawu igeze ni orojinari akifuza no kuyikoraho umuntu aciye hano za ziniya ahantu nari nicaye ndi kunywa ka inagi waciye ku cyiciro cya Rayon Sports reka se koko sinshaka kugaruka kuri rero kuko irababaje irababaje uraza kuyitubwiraho hano nari nicaye rwose nagiye kubona mbona abatoto bari kumanura ibirahuri avuga ati izo jezi twaze kurayo umunsi w'ejo rero uratekereza mbere yuko tukurekura mashi urayibona ute uratekereza izarangira ite yego mace y'ejo ni ukuri n'umufana wa PL ariko umaze kuba umunyamupira umaze igihe kinini uru ni umusesenguzi rimwe na rimwe mace y'ejo rero kuri twe ntabwo izakomera cyane kuko bo ntabwo wenda nanjye ni byanshimishije ko abanyamahanga bari miswe kubera ko ni mace iruta ni igikombe kiruta ibindi iyo badufasha wenda ntibagire limite byari kudufasha ko wenda ikipe yari kuzabanzamo abanyamahanga bose ariko wibuke ko na polisi ifite benshi kuturusha ntuzafata rwose Zidane ngo umushyire kuri gatatu niyo gahunda numvishe ngo umusore wanjye barafinda cyangwa baba we ni ibitego n'inyikubita bike ni bitatu kuko urumva bo batangiye kwitwaza ko nta banyarwanda benshi bafite abo bafite ntibagikandagiramo ufate rero umukinnyi uteke mu kibuga ukamuzana kuri stade yuzuye nk'iriya basanzwe bakinira ahantu hari abantu umunani n'umukinnyi agira puresha umunani se he iyo polisi yahuye na esi kigali mbese wowe nawe sigare byibuza yakabije yarenze abantu 30 kuri Bugesera na polisi yari kuri stade ku gikombe cy'amahoro nari ndi ariko wibuke ko ariyo match yari hari yonyine abanyarwanda bamaze gusobanuka nanjye nari ndi yoka nta nimwe mfana urumva abantu bose bari bambaye jezi za polisi ku rubangana ntabwo ari jezi zira ni training z'akazi zira si jezi tandukanya jezi na training y'akazi nta mupolisi n'umwe mu gihugu udafite iriya training baje gushyigikira polisi abanyarwanda bose bari bariyo ndabyemereye aruzuye sibyo ariko kuzura urumva nabo bashaka kugira ngo bashimishe polisi abafana barabarekura bose baraza ndi kubona abakunzi ba PLFC bari kugenda bakwakirana yombi bavuga ati mwibutse ko ejo aribwo tugiye kubona ikipe yacu ya PLFC ikinira imbere y'abafana kuva bagura abanyamahanga nta yindi match baraterera i Kigali hari siyo ya mbere yo ya mbere nta yindi match nibwo bwa mbere bagiye kubibonera
babone ramp imbere yabo ni muze noneho murebe fite umusore bita Dawuda afite ubushobozi bwo gucenga ikipe yose turi gukina nayo agatsinda igitego n'umuzama mucenze Dawuda akina kuri gatandatu ariko mbere wajya kugira akajezi ka PLFC ariko kariho umukinnyi nkibuka neza wakundaga umukinnyi wajya kugira yanditseho Rushesha Ngoga uyu mwaka urabo wambaye iyi umwaka namba ya pere nini uwo mukinnyi noneho bose ndabakunda byarahindutse kipe yose njye umukinnyi nakundaga barabakinnyi babiri cyangwa umukinnyi nakundaga ari Rushesha Ngoga cyane ko niyo jezi wajya gushyira wambara na hano kabisa mu gohumva undi mukinnyi nakundaga we nakundaga ntaganda ntaganda Elias yabakinnyi bakina kuri kabi niwe bakinnyi nambaraga ariko ubu ngubu noneho nambara ekipe kuko hari ukuntu ubufitanye partnership n'umuntu kumva nyine wamwambara sibyo ariko ubu ngubu njyewe nshobora no gufata jezi nkandika ekipe yose barafinda nkashyiraho ruboneka nkashyiraho Dawuda ahubwo uzayikora iyo jezi iyo haba abakinnyi banjye bose oya iyo jezi Ni ngombwa kugutanga. Afunga imihanda afandi civilian ari he ubuse gutese afunga imihanda ye nageze Tanzania abantu ngatereka kweri nago numujeshi kweri ndu navuye baranyandikira benshi cyane titubwiza ukuri akoze ukuntu uri umusore mwiza utisize bya bintu nakazi ubu bayita no bonye warate ndu warate ni manifestation yigiko uko buri ryari uteye manifestation bwa mbere yavuze ko bikunda kutagenda muzabibona uko buri mwaka oya muzabibona ariko cyangwa ni bene rya viri bari gira ngo rigire ibyo ri oya nge mfite gahunda ndi tayari cyananiranye ahubwo nimba muzi ubukwe bwa gatatu tuko bwabaye niko bwanjye buzabumeza na Oprah ubukwe bushaka kudakorwa n'amafaranga nkari ariko bukitabwirwa n'ibyamamare ujya wo kwitabirwa uri umuntu w'abantu ko nabareye ntacyo mupfa wowe rwose soreza kora ku kantu ari mukuru nabareye bazakora protocol oya wari usoreje uburyo wicara muri stade abasiko twa bimeze hari abagenda ngo mbere hari abagenda guteguraho ndi buce hari abagomba gufungura imiryango hari n'ushinzwe gufata ibyanjye niba afite telefone niba afite agakayi ko kwandikaho uburyo ndi butegura urugamba uburyo ntabwo biba byoroshye ni ugutegura naba ngaba mbona uriya ni chief scout abandi batari hano urugifite babiri ariko hano urugifite babiri aha ngaho hari abandi bari bari imbere urumva abandi nabo bahagaze impande yanjye ushaka kugenda wahura n'uwamureye utazi iby'umupira akaguhutaza ariko ubafite ntabakwegeye nasura bahemba n'aba porotokole gusa birinibahemba si bose rwe rujugiro ni bose ntabwo bose buriya twe turategura ntabwo bose rwose aho ngaho uri kurenganya twebwe dukunda ikintu tuba dushaka kugira ngo tukigaragaze niba waducika utavuze ku mukeba mukeba w'ihe byose Rayo Sports isaro ry'i Nyanza ikipe ya mbere ivuga ko ifite abakunzi benshi mu Rwanda ahubwo ikibazo buriya ntibakwiye kuzareba umuntu uzajya ubazwa umuntu uzana abakinnyi bagasubirayo badakoze na tize mutubwire ntabwo mbuze kuko njye simfanare ariko se nimbuzanye abakinnyi batatu nijoro ariko ngo barahari bazanakina abonabonye se ngo bagiye barasubukura imyitozo harabonabonye bagiye arenzi ari kuvuga mu muraperi wenda avuga mu muri reyo abanyasenegal urukuze abanyanigeria ubu abanyasenegal barahari barahari noneho ni barahari barahari ibyo bintu byo ubwo rero ibintu byo amatiku bamuza ibintu byo umutoza n'abakinnyi ujya ujya ni rika ariko tangira ku rukweta ntibazanye ibyo bintu nta niwe twabyumvanye rwose nabona ndishe bavuga ngo bagiye naringize ikibazo umuntu araza agategerwa indege akishyurirwa hoteli abafana ntibamubone uburyo yiteguye n'uburyo witeguye ariko de france ni iyi ndashimira uyu mugabo Jean Fidele yego ni umugabo
genda mwemera kabisa eh bya bindi bya shushushushu muri reyo nago nkibyumva rwose ko nabaga nice nkumva ati espoir kuri nyamirambo ko bigoye kuno mu mfana wa peru ndaruka kugutwara igikombe no gushira president genda mwemera nyiri mukundira iki mukundira iki aratuje cyane ntabaga we utuza se winyicirije cyo aratuje winyicirije na president ariko agura nabakinyi yaguze ba gatoruje giro nugakwepe nugakwepe nukaza president ndamwemera cyane Yenda mwemera suko kubeshya. Kuba ratuje. Nyina ratuje. Oya n'umuntu ubona waciye bya bintu bya byinshi byo muri reyo by'abantu bavuga cyane yarababwete jewe. Uzongera kuvuga. Ebana, mbere yuko ujya muri muru njya muri muru guzabanzamo. Oya, uzaza azireportinga kuri. Ariko nibyo byiza umugabo nuvuga ijambo akari hagararaho. Uzumve ko hari umufana wa Resport ugishujura. Hey, pesa, hey, abakinyi. Ushikuta. Ucijuju. Reka gendera aho ngaho urabona. Ana abakijuju. Urakoze cyane Rujugiro ku mwanya uduhaye tunakwiteza imbere y'uko APRFC yerekeza mu gihugu cya Tanzania uzaba uri hano uri kumwe na umuvugizi w'abafana Jangwan wakiriye gute impinduka zabaye mu buyobozi bw'abafana Jangwan ni manara kabisa Jangwan ni manara amanara bura ni inshuti yanjye tuba tuganira ambwira ati ariko waje hano muri Tanzania kwa timu ya wananchi ambwira ati uretse toza ndamubwira ko uri mu Naramubwiye ati biragoye kuza muri Tanzania rwose bari kunsaba ko najyayo fana yanga ariko Jangwane kabisa kudeshapo okay sana Rujugiro ku mwanya wawe okay hamwe na Airtel guhamagara na internet ukwezi kose kuri gitatu cyawe kabisa bibiguhendwa wewe guri minota